Bavugaho bageze ku Nyanja Itukura, hanyuma Farawo arabakurikira, agira ngo ari bubicire hariya ku iriya nyanja. Abisiraheli barebye, hanyuma iburyo babona imisozi ni miremire, barebye ibumoso basanga imisozi irabasumba, barebye imbere basanga inyanja, hanyuma irahorera imeze nk'amaraso. Hanyuma barangije bahagarara aho bameze nk'abantu bagiye gupfa. Ariko mw'aho hantu, cyangwa se mw'ako kanya, harimo igisubizo cy'Imana, harimo ubutabazi bw'Imana. Hanyuma iyera yo mu gihugu cyo mu ijoro irangije ubwo yaravuga ngo: "Aba bantu njye ubwanjye, hareruya, aba bantu, aba Bisiraheli, ni njye nabakuye muri Egiputa. Ntabwo nakwemera ko umwanzi abicira aha, ahubwo ku inyanja ndi buhiheshereze iki? Icyubahiro." Rero umuntu wese warinze ubuhamya 2025, ndagira ngo mbatangarize ko nubwo bikomeye, nubwo bigoye, nubwo bikomeye, nubwo intambara nyinshi, nubwo ibyorezo ari byinshi.